Ubuyobozi Mama, wisuzugura umugabo mugenzi wawe, mama. Nyine wisuzugura umugabo mugenzi aje wawe. Guhoho, ariko aje mu rugo ntawamuhaye uburenganzira. Oya, nagende, nagende. Oya, oya, man, mubyoroshye, man. Oya, oya, njye nabakiza, oya, njye nabakiza. Oya, man, oya, man, oya, ariko Ariko ubundi Ubuyobozi oya, man, ese man, ese muri kurwana no mugore w'umukecuru kubera abantu b'abagabo bakiri batoya, siko abagore babuze we. Abana banjye ndabakeneye. Muri kurwanira mukecuru. Nagende. Naho uwo twabyaranye nta gaciro agifite. None umugabo aturutse nk'iriya nk'iy'agatera, araje ngo umugore, ngo abana banjye. Abana banjye. Ese wowe wabwiwe n'iki ko baba hano? Njyewe urabona amakuru aragenda, njyewe naragumeje ngomeza nshakisha ngo ndebe ko nabona abana. Nawe urabizi, abana ni umugisha. Ah, amaraso ni ikintu gikomeye. Noneho njyewe umuntu hano hirya arandaye. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Nongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Manzi na Innocente TV. Jya kuri YouTube wandikamo Manzi na Innocente TV, urahita ubona ibiganiro byose kuva twatangira gukora n'ibya kera byinshi cyane, harimo n'inkuru zigiye zitandukanye ziba zagiye zibera ahantu hagiye hatandukanye. Muribuka hari umugabo wasambanye na nyirinzu cyangwa se na nyiribyondo wiwe, uko byagenze murakwibuka. Muribuka ko nyuma yaho rero nyirinzu yaje kugira gute? Kumusora mu nzu, akamwirukana, akamubwira ati: "Genda, sinye gushaka." Nyuma y'uko n'umadamu we yari yaranigendeye, naje kumenya ko rero wa mugabo yaba yasubiye hehe? Kureba umugore we. Ariko umugore we asigaye yibera hehe? Hano borage batubwiye ko yitwa ngo iki? Mu Busanza. Ajya ubundi ako nabonye bituranye na hahandi nundi urumva yari ari i Kanombe ya ruguru, none yaje mu Busanza. Urumva rero n'ubundi biraturanye, ni mu Busanza, nkunda kubyibagirwa. Rero yaje mu Busanza, niho ngo asigaye yibera. Noneho ngo umugabo yaje kujya kumureba, ngo ariko hari ibibazo, nimba yasanze ari kumuca inyuma nawe, ngo ariko yasanze ari kumwe n'undi mugabo. Sinzi ngo uwo mugabo bimeze bite. Nibyo rero tugiye gukurikirana, tukagenda tukareba wagwani, tukareba ese byaje gute, byatangiye gute, bari gupfa iki. Byose muraza kugenda mubikurikirana hano gatanu kuri gatanu. Nyita Smart Boy cyangwa nyite se Souvenir, Souvenir wa Fani bure wari burize wa mama wawe, Souvenir wa ahantu batubwiye. Ahubwo turayoba, uriya muntu ko ducitse atatubwiye neza. Ahantu turi bukatire agapangu naka, ariko mwiriwe. Yego, Yesu ashimwe. Yego, abantu bo mu Busanza bakora kwisengera Imana. Muranyura hano, ntabwo babashyiramo, munyure hano nta kibazo. Tambuke kugira ngo nkomeze gahunda, mba nasuye abaturage b'inaha ngo ndebe uko byifashe. Yego. Kandi mugereyo amahoro. Yego, ni ukuri, ni ukuri. Namwe muri kundeba, Yesu ashimwe. Murabizi ko Imana ariyo ikora buri kimwe cyose, murabizi ko Imana ariyo iduha ubuzima. Nari ndi kubabwira ko rero nanyarukiye ahitwa mu Busanza, aho n'ubundi ni hano ni hafi ya za Kanombe, ako n'ubundi déjà ni muri Kanombe, kubera ko Kanombe ni umurenge kandi Busanza ushobora kuba ari akagari ya. N'ubundi turi muri Kanombe, ariko bamaze kwimuka kubera ko ahantu bari nyine urabona ko hahindutse cyane. Rero naje kugira ngo mbikurikirane, menye ngo bimeze bite. Bababonye? Okay, tugende. Yewe, urumva buri bazo ngo turakata ahantu hari igiti cy'avoka. Njye numvaga ko kino nyine tuhagera tutakata ari muri hano, ariko nageze nsanze nta nduru zirimo, ndavuga ati ubwo siho. Ubonye harimo nde nande uri kubareba? Babonye bari kurwana. Baterana amagambo. Ko se man, ibintu byose nsigaye mbona ko sigaye ari by'amahane. Rero abantu banjye cyaba bari kubumva. Nanjye nari kubumva bari gutongana. Nushaka kubafate. Noneho ndi kubona wa mugabo birukanye mu nzu ari kutongana n'undi mugabo. Uriya mugabo se ni umugabo uriya mugore? Cyangwa ndi kumva ngo ndashaka abana banjye, ndashaka abana banjye, sindamenya ngo bimeze bite, ariko bamwikoreye bifate bagiye kungwaho nibangweho ubwo bacunga amajwi hano ndi kuyakurura umuntu hano biba byagira mikoro yacu rega ndahize. Uyu mugabo twarashakanye tumaze kubyibuka nize kubasura umunsi nize kuza muri gutongana none byagenze gute rero? Mbere mva mu rugo rwanjye genda nashatse undi mugabo, genda nishakiye undi mugabo umpoza amarira, abana banjye yemera kubarera, yemera kubarera amashuri, tubayeho neza nagenda nasange wa mugore amakuru y'iminsi meza kabisa. Yerukana cyaje bagiye banyirukana ariko nta makuru dukeneye, nta makuru dukeneye. Nabizi n'umugore wawe none nje gushaka abana. Wowe uri umva nkubwire, uyu mugore arankunda nanjye ndamukunda, yanjye afitiye abana none, ariko yambwiye ibibazo bye. Yarambwiye ati njyewe umugabo twabyaranye abana yabataye bakiri batoya kuko yari umusinzi, yari umusambanyi. Urumva? Avuga uyu nguyu. Umugabo we yari umusambanyi. Umusambanyi. Ibibazo bye kuko yacuruzaga agataro. Avuga ati uyu mugore reka mufashe. Mufashe nanjye ndi umugabo. Reka mufashe. Noneho amaze kumufasha arambwira ati sheri ni wowe nkunda wenyine. Naho uwo twabyaranye nta gaciro agifite. None umugabo aturutse nk'iriya nk'iy'agatera araje ngo umugore ngo abana banjye. Wowe wabwiwe n'iki ko baba hano? Njyewe urabona amakuru aragenda, njyewe naragumeje ngomeza nshakisha ngo ndebe ko nabona abana, nawe urabizi abana ni umugisha. Noneho njyewe umuntu hano hirya arandangira anyereka mw'iki gipangu ti no mudamu wawe aba. Kuko tubwiye ko hano bahita mu Busanza. Ni mu Busanza. Ariko ntago njyewe nje nzi ko hari uyu mugabo. Njyewe ndamaje ndasuhuza ariko nkigisuhuza uyu mugabo amanerereye hejuru. Naguhaye imiyaga wowe yo kuvuga ngaho uvuga none. Wawe nyuma y'icyumweru kimwe, nyuma y'icyumweru ushaka undi mugabo. Aramukunda. Nabonye umpoza amarira. Njye narankunda mumaze mu abana banjye. Nagukunda. Uyu mugore arankunda n'uwanjye. N'uwawe mugumane maze nese wowe uracyakunda no mugore? Njyewe ndamukunda ariko mu gihe anyandiye njye nta mu mwana abana banje gumane no. Oya. Okay, ndagiye ariko nta bana njye icyo shaka gutwara abana, njye icyo shaka no gutwara abana. Icyo shaka no gutwara abana. Musuzugura. Icyo tanga kujya. Nagwa ariko nawe uri kumusuzugura abana. Yumva. Oya. Icyo shaka. Njyewe arimo aransuzugura. Abana nanjye ndi umugabo ndi gukora nk'iki icyumweru kimwe uri gukora nk'iki icyumweru papa w'abana. Njye ndi umunyamakuru mba ngira ngo papa w'abana iwanjye uri umunyamakuru wanjye muri ruhurura mani tamuta muri raro niba uri umunyamakuru ariko ubundi wa munyamakuru ako se asenge abana Muri kurwana no mugore w'umukecuru kwera abantu b'abagabo bakiri batoya siko abagore babuze we abana banjye ndabakeneye ubuze imyaka 45 ndayifite mfite 43 na sarasara uri kukurwanira uyu ni umugore wanjye ariko uyu ni umugore ugira amahane wa mugabo abana banjye ni umugore wanjye base ni umugore wawe ni umugore wawe none mwese mama none ngo ntago mwasezeranye ntago twasezeranye abana nabi we ndabizi ariko nagenda babonye uri papa wabo uyu waguciye inyuma byagenda washaka ntago azijya nca inyuma ndamwizera nagenda uyu mugabo ni umusinzi yari nese umusinzi nta nubwo nareba uretse genda urya imboga hariya genda hariya urya imboga urye muri gupfa abagore. Uyu mugabo ngiye mumunye. Awe mume abana banjye musige munye. Ariko ari kuvuga ngo mumuha abana be yigenera. Ariko so abonye ndayimwirukanye none aje kuntesha mu rugo umutwe mu rugo nagende. Mani mubabarire mani. Mani wimukanda manuza mani. Wimukanda manuza biraba. Mubabarire mani. Nyine mubabarire. Nyine mubabarire. Mani dukiza. Mani kurwana. Uyu mudugudu. Kurwana ntabwo ari ngombwa mani. Kurwana. Nta cyo kurwana mani. Mu minsi ishize hari inzoga wigeze ungura. Njyewe inzoga nayigura ariko nkatwara abana. Wamurereye. Uje gupfa noneho. Njyewe ntago. Rwose murwana mani ntabwo aribyo mani. Umugabo mujyane yarambabaje kunyariye. Ajugunye umuntu wakubyara. Nagende nakazi ke. Abana banjye babayeho neza. Genda genda. Abana banjye ubu maze iminsi uri hehe? Maze iminsi uri hehe? Buretse twitware gake. Oya buretse kurwana. Nure mudugudu kurwana nagariwe muti ikibazo. Sibyo buretse mbagiye hagati. Mbagiye hagati. Nanjye mbivuga uko mbyumva. Buretse ntabwo ndi umuyobozi ndi umunyamakuru. Buri wese yaba umuyobozi mani. Buri wese yaba umuyobozi ariko nyine muvuge mudasakuza. Yewe nje gutwara abana banjye nimba umugore bamutwaye niyigumire. Buretse gato buretse. Hanyuma abana bawe yego ko nakazi ufite uzabareresha. Yewe harimo n'abiga. Abana njyewe nzashakisha uburyo ki nkuko n'ubundi nashakishaga abana banjye bazaguma bige. Abana banjye bazaguma bige. Abana banjye bazarya bazanywa igikoma rwose ariko mu abana banjye bajyane basigane nawe ubwiye nihabarwoye nawe wabonye none se ubunye n'utarawo uzangiye gusuzugura ubwo urumva byose bituruka ahangaha kiragenda uzabona abana bawe nusoma iki gitabo ukakirangiza nugisoma ukakirangiza uzabona abana bawe genda Imana itanga urubyaro genda cyangwa we ntabwo ubyara urashaka ariko umugore arankunda umugore arankunda kunze bamanzu na Innocent ntabwo byoroshye kumusuzugura imbere y'abantu ahantu nta bayobozi mugira ahantu nta buyobozi mugira ahantu nta buyobozi wowe utagiye mu bayobozi ukaza kurwana hano ndwanye rwose genda abana banjye urava hano ndwanye ese ufite imbaraga zo kurwana n'uyu mubebe ariko mama bebe ubundi bebe barebe ngo barebe ukuntu uri kunkubitisha koko bazabikora naguhaye n'ijambo ry'Imana byakunaniye oya ngenda shaka ijambo ry'Imana byakunaniye nifasha byose uri kunkubitira abana nkubitira mu maso abambwira ngo oya njyewe oya ushaka uri imari ndi imari nagende nyina barampisemo yaranyanze nasange yandaya yiwe nagende naramwirukanye nase ko yandaya nayo yamwirukanye nakazi kirajye kwa mugihugu nyine mwamuhicu umva se sheri wanjye ubundi inkwavu nk'izi ngizi zibyara zikanga kurera uru rukwavu rw'ishyamba genda yabaye sheri imbere rero ibyo akubwira byose abana akubwira byose ngiye abana umugore wanjye uko nkubwira njyewe mugore mugumane mumpa abana banjye ibyo ariko wa undi wagutwaye uretse gato wa undi wagutwaye yagiye hera nawe ukiriho wa undi wakwirukanye igihe mumaze cyose icyo gihe nicyo cyatumye bebi wawe akura kugeza n'ubu njyewe icyo nshaka mumpa abana maze njyewe musinga hajya wavuye ko iwanyu ari hehe njyewe wamenya njyewe ntuye hano mu Busanza mu hano mu Busanza nta kibazo icyo nshaka ni abana widuhumba urugo iwanjye hari amahoro ndabyemera ariko icyo ndashaka abana na mudugudu habizi ko iwanjye ari amahoro tumuhaye abana akagenda bitwaye ntabo tubaha ntabo tumuha abana tigeze arera nta nubwo twamuboha hari n'umwe wareze muri none wababonye ari impinja uyu ni umuntu naho kuza mu rugo usanze mu rugo waneye ntabwo bafite uburenganzira bwo kukurega bakagutwara bamuteye mu rugo njyewe ariko use iyo asanga udahari abasha afite n'amafaranga ndi iwanjye ariko njye muntu njye kuzana ariko mfite amafaranga mu nzu kuko ndi iwanjye ukora iki wa muganga ukora iki nawe ushaka kutwinjira wa munyamakuru nose witwinjira madamu arafushye madamu ngeze sibyo. Icyakora cyose apfa kubangaburira, yishyura inzu y'abandi, angurira igitenge nk'uko mbishaka. Ninjye uzishinzwe, ninjye uzandika. Ntabwo nzipakira kuko ngenda zishinzwe. Abana banjye nanjye icyo nkora kizabatunga kuko n'ubundi ababonye bakuze. Nyine wa munyamakuru w'ubundi nta n'amagambo menshi nshaka iwanjye. Nta n'amagambo menshi nshaka iwanjye. Uramuhotera birakubibaza. Ase man. Reba kuri ngiremi. Ubunyarwanda n'abantu bambaye. Iki gisazira ko ndashatse umusazi. Nyine batugena kurongera zimya man, zimya man. Bizimya man. Nyine reka Semana uba wumva ufite imbaraga z'abandi bose. Ukubita nukuza ukubita nukuza ukubita nukuza. Mbonyemo ikamyo se, mbonyemo amabuye, mbonyemo iki? Ubuyobozi hano buragufunga. Jewe ubuyobozi hano buragufunga. Icyo yakubwiye ugomba gukora wacyumvishe. Uri mu kazi nongeye kumamagara. Ubuyobozi hano buragufunga. Ndagucisha he? Ubuyobozi ngewe ngiye kugashota ngo turore. Ubwo mugushe muri ayo mazi byagenda gute? Reba nkunuye nko muri reba ukuntu hareshya. Ugenda uyoge. Ubuyobozi ngewe buragufunga. Mugabo ubuyobozi kandi buragufunga. Genda gutwara abana banjye. Ndaguterurusha. Uzi mbabwire ibintu byo kurwana. Ndaguterurusha. Umudamu wanjye wamubanje ibyo wigira byose. None abo baka kanya. Nagushobora. Ubaka kanya. Urasuzugura umuntu mwabyaranye kure. Nagende. Bitamugira ni oya nibamutwara. Nibamutware. Yaramutwara amapyisi. Yaramutwara amapyisi nk'akana ko muri materinite. Nibamutware umubyare utamutama ariko nawe. Mana utamutama. Mana arantu ni harehare. Kamera ngwere ka arantu kuno hareshya. Burabivuga iki koko? Arantu ni harehare. Ubuyobozi burabivuga iki koko? Ese wowe kutagiye mu bayobozi? Burabivuga iki koko? Ubuyobozi burabivuga. Mana wisuzugura umugabo mugenzi wawe mana. Nyine wisuzugura umugabo mugenzi wawe. Ariko aje mu rugo nta wamuhaye uburenganzira. Oya nagende. Oya man mubyoroshye man. Aya nge nabakiza nge kubakiza man. Uyu mugabo ibintu byose ni kuza kubita. Nge kubakiza man. Abo sema. Asema. Ngenda zirubusa ariko. Ngenda zirubusa da urabona urugo wajemo rugendwa. Ntabwo rugendwa ariko njye mu ndangiye ubuyobozi bw'inanga. Wagomba kuba wagiye mu bayobozi imbere aho ikibazo kujyaho nona. Ntabwo narinje nzi ko bigenda ukuntu narinje nje gushaka. Reba n'inkweto zanjye arazitwa. N'inkweto zanjye. Murazikunze nazo nkuko mukunze abana banjye nzibareke. Ibi ni ubibona byose. Ako nawe utangiye kumusuzugura. None se oya nuko utangiye kunjugunya reka nzifate nigende. Reka nzifate Baragushuka abaturanyi bawe barakwanga. Barakwanga abaturanyi bawe barakwanga. Ntacyo nayamanitse nyine neza nayamanitse. Iyo umuntu asabye imbabazi aba yasabye imbabazi. Nyirekana urasimbuka. Ndasimbuka se ndasimbuka ndasimbuka ngo bigende bite Yirukanka tukagenda. Nduhaye amezi abiri. Kabona zinga twigendere, zinga twigendere. Kabona ngo twigendere mani. No twigendere utamena iyo kamera nkakumena nanjye. Twakuyora ukagira ngo. Ni igisimba. Nakoze inkuru nyinshi. Uyu we noneho. Sha umusa wahabutse ariko. Genda wowe umva genda umana ushaka abayobozi baragufasha. Urumva? Ikibazo ikintu wenda bari bubafashe ni ikintu kijyanye n'abana. Ariko babaza abana. Bakabaza umwana nimba umwana yuje imyaka 7 bamuhitishamo. Urajya kwa nyoko urajya kwa so. Shabyihorere. Usinkindiye imigeri ndiye bamfashitaga mu nda nitwo nariye twose twamvuyemo. Reka tuhure butaha. Bye bye.